ibyerekana indwara zo mu mutwe zishingiye ku mirire mu bana. Indwara zo mu mutwe z'imirire eating disorders mu bakiri batoya ni indwara zigoranye kuzimenya kabone yewe n'inzobere z'abaganga. Indwara zo kurya cyane cyangwa se gakeya mu bakiri batoya akenshi zikunze kugaragara mu buryo butandukanye n'ubw'abantu bakuru, ndetse yewe abenshi ntibakunze kuvuga rumwe ku bijyanye n'imirire, aho bihuzwa n'impamvu nyinshi zitandukanye. Ababyeyi benshi bakunze guterwa inkeke n'ibimenyetso bidasobanutse biranga abana babo, aho usanga bamwe babatwa no kurya cyane birenze urugero, abandi bakanga kurya bidasanzwe. Nubwo ingingo ijyanye no kurya itavugwaho rumwe bitewe n'icyo imico itandukanye igenda ibivugaho, hari ibibazo bitandukanye bishingiye ku mirire bigenda bigaragara mu bakiri batoya, kandi ababyeyi b'abana bakananirwa kumenya ibimenyetso bigaragaza iyo myitwarire idasanzwe ku ngingo ijyanye no kurya, byaba kurya gakeya cyangwa se kurya cyane mu buryo budasanzwe. Icyakora ubushakashatsi bwagaragaje ko ababyeyi benshi bashobora kumenya ibimenyetso mpuruza byo kugira ibibazo bishingiye ku mirire mu bana babo, uretse ko abo babyeyi bicuzaga ko ntacyo babikozeho hakiri kare. Ndabasuje kandi mbahaye ikaze mu kiganiro Philosophy of Life. Iyi ni M250 TV. Tugiye kurebera hamwe byinshi ku mirire cyangwa se ibibazo cyangwa se indwara zigiye zifitanye isano n'imirire zigenda zifata abakiri batoya. Yewe bakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire, mbahaye ikaze. Ingaruka zo kudakurikirana abana ku ngingo ijyanye n'imirire bituma abana bashobora kugira indwara zaba izijyanye no kurya cyane cyangwa se yewe kutarya, ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Kuba umwana afite imyitwarire idasanzwe ijyanye n'imirire yasuzumwa hakiri kare bituma ikibazo kibasha kuvaho vuba kandi kitagoranye. Abakiri batoya bashobora kugaragaza ibimenyetso bigiye bitandukanye bidahuye n'iby'abantu bakuru, ndetse yewe bidakanganye cyangwa se ngo biteze inkeke cyane nk'iby'abantu bakuru by'indwara zishingiye ku mirire nyine eating disorders. Urugero, abantu bakuru bafite indwara zishingiye ku mirire usanga benshi bagira indwara idasanzwe yo kurya cyane cyangwa se yewe gufata n'ibindi bintu bigabanya ingaruka zo kurya cyane bidasanzwe. Hari abafata imiti imwe n'imwe ituma babasha kurya cyane birenze urugero, mbese bahaga bakongera bakarya. Abakiri batoya bakunze gusuzumwa ikibazo cyo kwanga kurya cyangwa se gutoranya ibyo kurya kuruta abantu bakuru. Ibimenyetso bine tugiye kubagezaho bishobora gutungura umubyeyi uko umwana we ari gusatira indwara zo mu mutwe zifite aho zihuriye n'imirire. Ikimenyetso cya mbere ni ukubura ubushobozi bwo kwiyongera kw'ibiro ndetse n'ingano cyangwa se kurekera aho gukura, kandi umwana nyine ari mu kigero cyo gukura. Ubusanzwe abantu bakuru bo bagira ikimenyetso cyo kwiyongera kw'ibiro cyangwa se bakumva bashaka kurya cyane, ndetse hakaba hanabaho no kuba batakaza ibiro. Gusa mu bana siko bimeze, ntibinagaragara ko bari gutakaza ibiro, ahubwo bakunze kubingira cyangwa se kurekeraho gukura cyangwa se yewe nyine kurekeraho kwiyongera ibiro n'ingano, kandi umwana nyine ari mu gihe cyo gukura. Nubwo gukurikirana umwana akura ari ibintu by'abaganga b'abana, gusa si abaganga b'abana bazi ibijyanye n'ubu burwayi bwo mu mutwe bushingiye ku mirire eating disorders. Ni byiza rero ko ababyeyi bafata iya mbere mu gukurikirana uko abana babo bakura, byaba mu kongera ingano ndetse n'ibiro umunsi ku wundi. Usanga rero icyo umuganga akora ari ugupima umwana ibiro bye gusa, ubundi bikaba byanahuzwa n'amahame abantu bafite ajyanye no kwiyongera cyangwa se kugabanuka ibiro. Biba byiza rero gupima umwana ibiro n'uburebure bigahuzwa n'ibyahahise kugira ngo hagaragare ko habayeho gukura cyangwa se nimba ari kugwingira. Ikimenyetso cya kabiri kigaragaza ibibazo by'imirire mu bakiri batoya ni ukurya gake cyangwa se kwanga kurya nta mpamvu ifatika ihari. Ubusanzwe
abana bakiri batoya nta bibazo byo kutanyurwa n'imiterere y'umubiri wabo bakunze kugira nk'abantu bakuru, hanyuma ngo bibe byababuza kurya, ahubwo ubusanzwe usanga baba bashaka kubibona kugira ngo barye babashe gukura. Impamvu abana bakunze kwitwaza kugira ngo ntibarye harimo kurambirwa kurya ibyo baryaga mbere, harimo kuvuga ko badashonje cyangwa se kugira intego zidasobanutse zo kugira ubuzima bwiza, bigatuma ababyeyi bamwe na bamwe bahatira cyangwa se bagatoza abana kurya ingano runaka y'ibiryo. Abana kandi bakunze kwitwaza ko mu nda habarya. Ushobora kandi kugenzura impinduka mu guhitamo amafunguro ku mwana, nko kubona umwana atangiye guhitamo kwirira ibijyanye n'imboga rwatsi gusa, akaba atakozwe ibijyanye n'inyama cyangwa se ibizikomokaho. Kugira amahitamo ku ndyo zihariye nacyo gishobora kuba ikimenyetso mpuruza ku mwana ushobora kugira indwara zo mu mutwe zishingiye ku mirire, eating disorder. Ikimenyetso cya gatatu kigaragaza ibibazo by'imirire mu bana ni ugukubagana ndetse no kutaba hamwe. Ubusanzwe ku bantu bakuru bafite indwara zo mu mutwe zishingiye ku mirire dukunze gusanga bakora nk'imyitozo idasanzwe, gusa mu bana ho ibyo bakora kenshi nta ntego baba babifitiye. Ntabwo uzababona bari kujya muri za gym gukora siporo cyangwa se bari kwiruka ngo bari muri siporo, ahubwo uzasanga badakunze kuba bari hamwe, cyangwa se usange bari gukubagana cyane bidasanzwe, hahandi baba bikoza hirya no hino kandi nta mpamvu cyangwa se intego babifitiye. Ubusanzwe iki kibazo gishobora kugaragara nk'indwara y'imyitwarire mibi mu bana izwi nka attention deficit hyperactivity disorder cyangwa se ADHD, ndetse ababyeyi ugasanga ntibamenye neza ko ari ikibazo gishingiye ku ndwara yo mu mutwe y'imirire, eating disorder. Bakaba bagira ngo rero ni ubukubaganyi busanzwe mu bana, nyamara gukubagana no kutaba hamwe nyine nacyo ni ikindi kimenyetso gishobora kugaragaza ibibazo mu mirire y'umwana. Ikimenyetso cya kane ari nacyo cya nyuma tugiye gusorezaho ni ukugira ubushake bwo guteka cyane cyangwa se gukurikirana ibiganiro byo guteka. Hano ikindi kimenyetso nyine ababyeyi batabasha gusobanukirwa ko ari ikibazo cy'uburwayi, eating disorder, no kwiyongera k'ubushake bwo guteka. Ibingibi bitandukanye n'imyumvire isanzwe iriho ivuga ko abantu bafite indwara ishingiye ku mirire batajya babura ubushake bwo kurya, ahubwo ngo bahora bashonje ndetse bahora batekereza ibiryo iminsi yose. Ku ngingo ijyanye no guteka rero ushobora kubona abantu bakuze bishimira gutekera abandi ndetse no kwihutira kwandurura ibyo abandi bariragaho, gusa ugasanga mu bakiri batoya bakunze kuba bari kwirebera amashusho kuri televiziyo y'abantu bari guteka. Ushobora rero kubibona nk'umubyeyi ukagira ngo ni ibintu byiza cyane ku mwana wawe ko ari kwiga ko abandi bateka, nyamara kino ngo gishobora kuba ikimenyetso cy'uko umwana afite ibyago byinshi byo kugira indwara zo mu mutwe zifite aho zihuriye n'imirire, cyane cyane muri cya gihe aba agaragaza n'ibindi bimenyetso twabonye haruguru. Ubusanzwe abantu batarya cyane usanga baba bafite ibitekerezo byinshi bitari byo bigaruka ku byo kurya, gusa ku bana badakunda kurya usanga basimbuza kurya ibindi bintu bitari ukurya ariko bifitanye isano no kurya, nko kureba amashusho y'abatetse ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye bifite aho bihuriye no guteka cyangwa se imirire, gusa ntube wabakoza ibyo kurya nyine ngo babirye. Ndimo ngana ku musozo. Nubwo indwara zo mu mutwe zishingiye ku mirire zikunze gutangira kugaragara mu bugimbi, ugasanga umwana yanze kurya cyangwa se ararya cyane bidasanzwe kandi nta kibazo kindi afite mu mubiri we, gusa byanagaragaye ko mu bana batoya nk'imyaka 7 nabo bibabaho. Gutakaza ibiro mu bana ubusanzwe bakiri gukura ni ibintu biba bidasanzwe, kabone n'ubwo umwana yaba yaragizemo igihe cyo kwiyongera ibiro bikabije. Iyo kugabanuka ibiro biri kuba cyane ni ngombwa kubikurikiranira hafi ndetse kare. Ese ubona umwana wawe ari kugaragaza ibibazo bijyanye n'imirire? Ari kugaragaza bimwe mu bimenyetso twavuze se? Gerageza kubiganiriza muganga w'abana
Iyo byanze kandi cyangwa se bakabura iyindi mpamvu, ushobora kugana izindi nzobere zikurikirana ibijyanye n'imyitwarire cyangwa se ubuzima bwo mu mutwe muri rusange, bakagufasha kumenya ikibyihishe inyuma. Mubyeyi ukeneye gufata iya mbere. Imiterere y'umubiri w'umwana wawe iri mu biganza byawe. Kubyibuha cyangwa se kunanuka byose ni wowe ufite kubikurikirana. Yega ababyeyi si bo gucirirwaho iteka kuri icyo kibazo, ariko bashobora kugira uruhare rukomeye ndetse rufatika gufasha abana kudahura n'ibibazo bishingiye ku mirire, eating disorder. Ngayo nguko rero ibibazo by'imirire mu bana. Ikiganiro cyo ni philosophy of life. Ubaye wagikunze ushobora gukora like, ushobora kandi gukora subscribe kugira ngo n'ibindi tuzajya tubategurira ntibikajye bigucika, ndetse yewe ukibuka no kudusangiza abandi kugira ngo dukomeze gufashanya ndetse twaguke. Ufite ikibazo, inyunganizi cyangwa se igitekerezo, cyangwa se yewe ushaka n'ubundi bufasha ubwo ari bwo bwose, adresse tuba twazishyize aho munsi. Ushobora kuduhamagara cyangwa se ukatwandikira, ndetse ushobora no kwandika muri comment ubundi tukagusubiza. Ikiganiro philosophy of life cyo nakagaruka naho ubutaha. Njyewe nari Muhire. Ciao ciao.